Ndi Papa Sava. Ariko n'ibiryo ntabwo twahinguka y'amara masa. Ibyo nyine ntacyo. Ibyo nta kibazo, ariko noneho twebwe turashaka kumenya Utwo ni utwo. iyo miryango mbese ni nko gufasha imiryango, ariko ukayifashiriza donc iby'igihe kirekire. Niba ari n'abana dufasha, niba ari n'ikirumva nyine, ahanini n'abana bari mu ngo, ni ugufasha abana, ariko tukabafashiriza mu ki? Mu muryango wabo. Nyine. Uburyo rero twafashe iyo famille cyangwa izo famille, tukabasha kubakorera ikintu runaka, ariko noneho gihoraho, kikabasha kubafasha gutunga abo bana, abo bana bakabasha kwiga, kandi noneho atari byo bintu byo kuvuga ngo ukwezi kumwe ngo bariye, ibintu birashira. Ibi ngibi ngo wenda ngo dufashe umwana, ngo umwishyure ngo ishuri, ariko adafite ikindi kintu kimwunganira Nta cyangwa yindi support nta yindi nyine. support ya famille. Twe dushaka kumenya ngo hakenewe iki, twabafasha iki, nkawe uri kuri wagezeyo, warabirebye, twateranya iki? Ese turateranyiriza iki muri aka kanya? Muri aka kanya rero, iby'ibiryo byo twamaze kubyumvikana. Iby'ibiryo byo gatushyire Noneho Ntacyo. ikintu gikurikiyeho, harimo nka batatu b'ingenzi twakishyuriye mituweli. Mituweli ni ikintu Abandi bose Noneho se rero reka ku buryo mituweli n'ibiryo burambye. Reka mituweli n'ibiryo Nabyo tubifate bishyire ku nk'aho ari ruhande. ibintu by'ingenzi. Byose Ibyo byo birakenewe. Ku Biraza buryo mu burambye by'ibanze. rero, njyewe buriya naje gutekereza, ndi kumva twareba tukabagenera nk'agahene, agahene imibare yaba neza, wenda tugashyiraho agakoko Reka k'akanyarwanda. nshyiraho igitekerezo. Buriya ihene ni itungo ritororoka mu buryo bwihuse, sibyo? Ahubwo kugira ngo tuhereze abantu ihene, ntitwaha abantu ingurube? Ingurube. Kuko ingurube ibwagura ibibwana Kandi byinshi mu gihe By'ukuri, gito. kandi icyo bikura kintu vuba kandi nyine mu gihe gito. hari izo hene, hari ingurube. Igihari ni uko abo bantu n'ubundi Ikindi, kuko niba izo ngo batishoboye. zirimo abagabo, si zirimo abagabo se? Ushobora gusanga nk'umugabo azi nko gutwara ikinyabiziga, akajya sibyo? agenda azana. Tukaba twamugurira iki? Tukaba twamugurira ikinyabiziga kikaba kimufasha, tuvuge niba ari moto, akaba yagenda akamotara, akajya mu kazi. Moto irahenze. Moto irahenze se? Njye nta kibazo. Moto isaha n'isaha yapfa. Reka nkwereke, uzi ikintu cyiza cyabaho uri ugiye ku bya moto, okay, mu bushobozi, kuko nyine twavuze ngo uko Oya, umuntu ari twavuze ko bubashe, nta kibazo. umuntu ari butange. Ariko abo bantu mu by'ukuri barababaye, ni abantu bakeneye amatungo yose, kuko uwo muntu umuhaye n'inka N'agafumbire. umuhaye n'inka ntabwo yayishobora, ntabwo yayishobora. Noneho impamvu nibanze kuri ariya matungo magufi, Inka nayo icya iragura. mbere, urabona bariya bafite abana bato, inkoko yagitera, kandi bariya basaza bo ntibajya kuzirika, ntibagira gute, inkoko ibitora. N'uwo mwana akarya igi. Akarya igi. Noneho ihene nayo, burya ihene igira icyo bita amahenehene. Amashunushu. Ubwo ngubwo noneho ujya ukamira umwana Nayo avura akanywa. bwaki. Kandi abana barayanywa. Barayanywa we. Barayanywa. Erega ingurube, mwibuke ko irororoka nibyo, ariko igize ite? Bisaba imbaraga, isaba Ubwo imbaraga icyo no twanzuye kwihahana. nyine gishobora gufasha ni ukubaha amatungo magufi. Yego. Amatungo Ihene. magufi. Ariko Twanzuye. inkwavu murazivugaho iki? Nyine byose nibibe hamwe by'amatungo magufi. Tubibarebe hamwe mu Ubwo byasaba ko mubyubakira, mujya no mukanabyubakira, mukabishakira ibiraro. Ibyo nta kibazo. Oya, ntacyo. Ahubwo Oya, twebwe icyo twakora Ubwo rero ni na byiza, hano se ntituri nka famille? Twumva n'ubundi mu by'ukuri twahurije nyine umugambi, reka ibe famille. Duhuje ku gitekerezo kimwe. Tutazicara gutya, umwe muri twe tugasasanga hanze bamuvuga uko utari ko, kandi nyine ku buryo bugaragara. Burya nidutera uburezi tubwibanze, nawe wikebukeho kuri icyo kintu cyo gufasha. Nikebukeho ngewe, kandi ndimo hano ngiye ndi kubahereza ibitekerezo, nkababwira ko ngiye ndi butange uko nifite, sibyo? Nkababwira ngo niba ari n'uwo muryango ukeneye moto, ngewe moto nanayigura, n'iyo ngurube tukayibahereza, n'izo hene, cyangwa nk'uwo muryango w'abantu barindwi urimo abantu hafi 10, ngewe rwose bitewe n'ukuntu bafite ibibazo pe, harimo Ntabwo ndi kubirwanya. harimo umumama utwite, ngewe uwo mugabo urimo abazi nko gutwara ikinyabiziga, izo ngurube nazigura, n'izo nkoko nkazigura, Badede. na moto nkayibahereza. Rero Njyewe nta kibazo naba mfite ndi cy'amafaranga. gukemangwa rero ubwo bufasha bwawe. Gute zakuse telefone? Ese ubanze wumve. Sinabwiye ngo ni famille wiherewe? Reba kuri channel ya Digidigi, dufitemo amamega. Cye, ntabwo ndumva ibintu ariko Ibi bikomeye. kintu ndi kukubwira, ubwo ubundi se wayirebyeho? Channel ya Digidigi. Nagira ngo mu gufasha uhere iwanyu. Duhere kwa Madederi se? Iwacu se bafite ikihe kibazo? Warebye Nyine kuri channel se yiwe Checkinga kuri ya icyo Digidigi. ari kuvuga, uracyumva? Ese tuje gufasha abantu ba hano muri kino cyaro. Nyine kandi aricyo kibazo gifite. Byaba ari ikibazo ataratubwiye rero ngo Uyu tumuhereho ni hakiri kare. Digi umuhungu wanyu, tukaba tuje kugira ngo tubaganirize kandi tubabwire byinshi. Twababwiye ko tuza tubabwira inda y'isi, tukinjiramo no muri maguma. Muze, ndi kubona ni papa wanjye. Oya. Ni ibiki se? Oya. Ntabwo icyo kiganiro Ntabwo bakirebye. Oya. Ntabwo bakirebye. Oya. Gwiki? Ah, iyi ni AI. Amadede waretse Yayise kwijijisha. gute? Amadede. Kandi ubona bazengurutse akazu kose n'ibyumba byose bagezemo. Uyu se ku Mana, papa, si imyenda papa yakwambara gutya? Ubu ni ubucikaguritse, ibi bintu bimeze gutya, ubushwa. Amadede rero Papa wanjye iwacu. Iwanyu nyine. Oya, oya. Ariko Oya. uri Oya, oya. kumubona Oya, oya. ukabona niwe. Njye ndi kubona ari papa, ariko ntabwo ndi None se kumva urahakana? papa, ntabwo. Ubusore atari Umeze iwanyu neza? bazi. Urakomeye? Umutwe w'inkuru. Ndakubona rero ufite agatege, mu kanya tugusanze hari mu murima Ngo iki? wari urimo. Ngo umuryango wa Madederi w'icyamamare ikirangire harya, sinzi ukuntu Handitseho ngo hafi ikirangirire. kwicwa n'inzara. Ariko biragaragara ukurikije ukuntu papa wawe yambaye. Amadede uba i Kigali. Madede, nta mpamvu yo kubigira birebire, ahubwo reka tube ariwe duheraho. Iki? Oya, ibi Reba ngibi oya, ibi ntabwo bishoboka. Gute se, gute papa wanjye iwacu? Ariko ibi ni ishyano koko. Wiki? Ni ukubabona baba i Madede, reka Kigali. twe kubigira birebire, nta kibazo. Oya, ariko gute Reka twabigira umuryango birebire? wawe Njyewe ni tube gute ariwo duheraho. umbwira ngo Kandi papa umubonye wanjye, umubyeyi ukabona ni we. wanjye? Si ubibone se ko ari we? Aho se si Reka. iwanyu byibuze? Oya, oya. Urabona ari Njye iwanyu oya. cyangwa si Oya, Mana yanjye, mbabarira kidoma, ibyo bintu bireke, uretse bireke. Wababona musa neza yagira ngo- Baraje kuba i Nawe Kigali bakigira ntiyakwifuza beza. kubona aho mutaha. Ni gute ushobora kubusa gutya neza ukibagirwa Oya, ariko abana? mwitonde namwe, ntimukajya mupfa kujudginga ibintu byose mubonye kuri social media. Namwe mwize musobanutse, ibintu byose mubonye kuri social media Oya, ntimuhita mufata muhamagara. Ariko mukabyizera nk'ukuri. Oya, mwitangira kuvuga Oya, gutya. muhamagara natwe. Mwitonde. Umwibarize wa mugana. Ano. Kugaragaza cyane n'abanje Papa. kugira ngo banabibonye. Uri kumwe nande? Uri hehe? Jya ku ruhande tuvugane, jya ku ruhande tuvugane, ndagushaka cyane byihutirwa, ibyo nshaka ko tuvuganaho. Mbwira, nagiye ku ruhande. None se ibi bintu ndi kubona kuri social media bya Digidigi, ibi bintu ni ibiki ko? Ibi ni ibiki ndi kubona kweri? Ibi bintu wakoze ni ibiki? Ibintu uri kubona? Ibintu ndimo ndabona kuri social media zose, ahantu hose, ibintu byakwirikwiriye, biriya bintu ni ibiki wavuze kweri? Ye, kuri social media ngo iki se kandi? Ibyo wavuganye na Digidigi ntabwo ubizi koko? Digidigi se aha haje umusore ambwira ko ari inshuti yawe, ambwira ko muziranye, arambwira ngo hari ubutumwa ngo agiye gutanga. Rwose ibyo ngibyo ntabwo mbizi. Bimeze bite se? Ntabwo ubizi wowe, wicaye ukampara, ukanyambika isura, ukavuga ukuntu nta kintu nkumariye, nta kintu mfasha papa, kuko nta kintu nkumariye ku buryo ufata inzu, ugahimba inzu. Ye baba we, ye baba we, ye baba, ye Nta baba! kintu nkumariye. Dore cyane iriya nzu niyo uwo muturage, uwo mwana w'ibandi yanjyanyeho, arambwira ngo ni ubutumwa bwiza agiye gutanga, ngo agiye gutanga ku isi, ngo ni ubutumwa bwubaka. Niko uramuzi? Ndamuzi. Aboneka he? Aboneka he? Ndamuzi nyine. Wamungaruriye, umva, ugende umureke. Ndamurega se? Hanyuma ndamurega nsibe n'ibintu byose mu matelefone y'abantu mwamaze gukwirakwizaho ahantu hose, imbuga nka radiyo hose. Ngewe koko. Ngo ninde? Ndahari, nzabihamya, umurege, inzego zibyinjiremo, banabisibe, babimusibisha ibyo bintu. Rwose yaje avuga ko ari ikintu cyiza akora ngo cyubake isi, urumva? Nzanye koko. Reka dusettinge ahangaha. Dutere hano. Tugomba gutera ahangaha. Ntaribi muze, nta kibazo, turakorera ahangaha. Reka nzane agatebe. Turakorera aha, turakorera, reka zana agatebe. Naho ubundi nta birenze, ni ugutanga ubutumwa. Kandi buriya nkunze ukuntu buri uri imfura. Aka gatebe si fresh? Urakoze. Aka ngaka kaba ari sawa cyane. Oya, kwigeza ruguru gato. Muze, icara hano noneho, ntaribi. Icara ahangaha. Ntusunduke. Twicara. Icara neza udasunduka. Iheza ipembe kugira ngo wicare. Abana mwe koko, iyi ni intebe muzane. Oya, ntacyoroshye, byoroshye, nta birenze. Naho ubundi muzehe rero, ibintu ni ukuvuga ngo ikintu kiba gisabwa ni ukubyumva gusa. Noneho ka kantu nari nagusabye ko gushyiramo amarangamutima, ukagatindaho, ukajya unyuzamo gatuza, ugakurura umwuka, mbese bikagaragara ko uri kure, nk'uku ndeba, ukajya kure kure. Biragenda, turihutisha buriya nagute, turihutisha. Gira unywe inzoga, nakuzaniye agacupa. Reba iyi myaka mfite, sinigeze nywa inzoga. Komeza washyiramo, ugashyiramo Oya agakoni rwose. kugira ngo uvuge amagambo wirekuye. Oya, nta mpamvu, nta mpamvu. Ntacyo. Noneho reka tumere nk'abateguye. Gira bon, kugira ngo ubutumwa rero habe ihererekanyabutumwa, reka duhindure ibyiciro. Shyiramo izi. Oya, ntabwo njya nkunda inkweto zifunze ngewe. Eh? Ntabwo nkunda inkweto zifunze. Oya, n'ubundi si uguhumeka se kw'amano aracamo hano, biragira. Reka byoroshye. Gira kuramo izi ngizi wambaye izi. Ubutumwa buba busaba kugenda kandi bukagenda neza bwihuse. Iyo nambara ibi. Shyiramo izo, nta kibazo, ziragirana z'amano arahinguka inyuma, nta kibazo gusa. Abana ra. Urebe inkweto yanjye nambara ibi. Oya, ntacyo, si uku, ni ukwimura ikirenge gusa. Dore ziri hano hafi nawe. Isanzure, isanzure. Aragira ngo se turaziba zishyira hariya munsi yiwe cyangwa? Oya, ntacyo, ziri hano Ntabwo twazi. Humura. Ngaho da. Noneho ubwo urumva. Ariko umusaza afite n'amano meza. Oya, umusaza ni muzima cyane, urabona se yarigeze arya ibintu by'intuza? Nimureba se ibintu Gira. munyambitse. Ariko Oya, kugira ngo bijyanishe. Bijyane, wakwanduzaho ku mano. Oya, nta kibazo, wizanduza, uyu musaza Ntabwo arasobanutse. yapika muri kamera. Arasobanutse. Ahubwo akagofero nako reka Have, tukime. have, have. Oya, Ujya uretse urasuzugura. We, ntabwo ari ugusuzugura. Iki ni icyangwe cya dashe muze. Imura akagofero urebe, shyiramo aka. Ureba ku isi isirimuka. Gutya. Papa. Gutya. Dangote. Kandi ukabihengeka. Oya, wikoraho, oya, byihorere, byihorere. Kuramo n'amarinete kugira ngo bike. Ubu butumwa ntabwo mbona. Eh? Ntabwo mbona. Ujye unyuza mu nyenyereze nyine, uvuga ko n'ikibazo cy'imboga n'imbuto byanze. Nta kibazo muzehe. Turabigusubiza. Ni muganga wanyandikiye ayo marinete. Muzehe, ihangane ugaragaze ko utabona. Uretse gutya ari gukingirije. Ahubwo Ubutumwa butabona, ubwo butumwa ubwo ni ishyashya koko. Gira gutya. Eh. Uyu ubutumwa rero burya hari ingingo tuzatugeraho. Ese ubigize ute? Urumva oya, ntacyo, yambare neza, n'ubundi warihaye. Gutya ni sawa. Biragufasha. Urugero ntabwo gihengetse. Oya, ni sawa, mugani wawe batavuga ati si umusaza uhengeka. Ntuza. Gutya umeze neza. Ubu umeze neza. Wowe urabona ameze neza. Ubutumwa buratambuka. Ah, ubutumwa hariya ariko ubwo butumwa ni Bo. Nawe ni Reka tuvanemo. Kariya gapensu gahambure kamere nk'uko nguko nibyo bigezweho. Kagire gahambure. Ubona utanyumva aka bakita runiga, wikwiniga. Runiga. Kugira ngo ube ufite umutuzo, umutekano. Mbutera kamera rero. Mufate close up, ujye unyuza mufate n'amantuza n'amazumu agaragare neza. Ibyo byo ndabyitaho, bazinga n'akaguru nyine. N'umuntu w'umusaza w'umuhinzi. N'umuntu w'umusaza. Njye ntabwo ndi umuhinzi. Oya nyine rega. Ntacyo. Ntabwo Oya, ameze neza rwose, umwana Uretse wanjye afashe uturere. neza. Wa mugani wawe bigaragara ko ugenda n'amaguru. Njyewe ngenda n'amaguru se? Oya, ni ubutumwa. Ubutumwa. Ndabona ubutumwa bwanjye. Ubundi utsinde kuri ya ngingo nagiye nkubwira ya ruguru y'inzara. Inzara buriya ni ikintu umuntu yumva, kumva agahinda, cyane cyane iyo afite umwana w'umukire. Uza no kumubaza hariya mvuga ati ngo ni umwana wawe wakokeje. Oya, ibyo si ngombwa, ahubwo twe turareba ibijyanye n'amikoro. Amikoro. Hari ahantu turi bugere bigasaba yuko utuza, ugatuza, ugakurura umwuka, ukamera nkaho uzunguje umutwe, nkaho utekereje ikintu gikaze, ubundi ugahora utura injyana. Reka atere kamera noneho uyu muvandimwe nawe tugire. Ucekinga mu mikoro nyine nawe. Gatuza, gakurura umwuka. Turabyihutisha. Abahungu. Uri kunyumva? Ngaho. Uretse ntabwo ndakumva. Nzaba mbarira. Check, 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 check. Gusa wakintu utangiye. Oya, niwe nari nkuzaniye kugira ngo ube uri ku cyangwe. Wa mugani wawe asa neza. Okay. Uretse miraho, banza ugire muzehe. Oya, muhe inzoga. Ah ah, inzoga ni mbi. Miraho, mira ku Oya, inzoga ni gafanta. Ntabwo ikizeru. dushyira inzoga mu ntuza kamire. Ubundi utsubize, uzajya wongera unyweho kugira ngo ukore udafite. Miraho, miraho, miraho. Nta kintu mwashyizemo. Oya musaha, muzehe. Mwitinze bidasa na mutinyore. Oya, ubu tugiye gusomana mwa. Nywa muzehe, nywa ibintu biriho ntari. Oya nywaho. Ntacyo kagira. Okay, check, check. Okay. Check. Camera rolling. Sha uramu urukundo rwawe koko ako sha. Camera Oya rolling. muzehe byoroshye. Check. Camera rolling. Yes. Sound record. Yes. Okay. 1 2 3 action. Turabasuje kandi turanezerewe cyane muri aka kanya. Impande zose abari kusi ni kasikazi, iburengerazuba n'iburasirazuba. Iyo Uzi ko nta recording. Kwa kintu. Nibagiye batira. Ndi kuri coding bikanga. Mwana. N'undi munsi. Uriya nari nakwihoreye kugira ngo ntange intro ntazi ibyo ndimo. Oya muzehe ni utuntu tw'udutekinike. Ngiye kugutiza batiri za K point. Rwose rigiri. Uzazikoreshe neza. Ni iza K izi ngizi. Zirimo umuriro. Urusha ubwenge wa kintu. Yes. Ya seanse yo gushima umukobwa wanjye ko mumfashe neza. Oya nta kumushima, biriya byo kumushima nibyo twakuyemo. Twabiretse. Ugiye kugaragaza agahinda, ugaragaza ukuntu nta kintu akumariye. Ayo masomo ntera. Okay. Okay. Si ubyumva? Nabyumvise. Uretse gatabanza byumve, wembwira mu magambo make, wumvishe ikintu kirimo. Nabyumvise, tugiye gusenya umwana wanjye. Ukoresha ijambo ryiza. Ugiye kumusenya. Okay. Okay, no. I'm ready. Record sound wowe. Yego. Action. Turabasuje kandi turabishimiye cyane bakunzi bacu, tubibutsa gukora subscribe, like kandi mugasharinga kuba atarabikora mukanakora comment. Uyu ni Digi umungu wanyu, tukaba tuje kugira ngo tubaganirize kandi tubabwire byinshi. Twabwiye ko tuza tubabwira inda y'isi, tukinjiramo no muri maguma ngo po, ubundi tukazamuka tuhatwika ngo pi, ibintu bigatumbuka, ubundi igishya kigashya, ibitokombera bigatokombera, ibi kurubana bigakurubana, bityo tukagenda twidegembya tumanuka nk'amawevuzi mu nyanja. Ako ni akantu kakivugo mbanza muzehe. Turagusuje rero. Ndabikirije. Umeze neza, urakomeye. Umeze neza, ndakomeye. Ndakubona rero ufite agatege, mu kanya tugusanze hariya mu murima wari urimo upfura utuntu tw'utwatsi ushakisha n'utuboga dusanzwe ufite mu kadobo. Muzehe umeze ute muri make, umeze ute? Ndaho nyine, ndaho by'umusaza. Yewe ntako ndi mbese. Nta kuri. Wakureba ahita abona yuko rwose bisa naho unaniwe mu buryo bw'imitekerereze. Mperuka kurya ryari se watekereza ututariye? Ntabwo uheruka kurya. Nicyo kibazo, nako nariye simbona gatama ko gusoma. Ariko ngo waje kugira ibibazo byo kurwara igifu, niyo mpamvu utarya. Igifu gusa se, yewe nta bitazampitana. None ubwo buzima urumva wabahuteho. Uvuze ubuzima ntekereza ikintu. Uvuze ubuzima ntekereza ikintu. Madederi ni umukobwa wawe, umukobwa w'umusitari ukunzwe uzwi. Uramuzi se? Ndamuzi, turakorana. Mu minsi ishize yari yagiye muri Nigeria, ejo bundi ajya muri Katari, ejo bundi yari ari mu bice bitandukanye by'igihugu, ngira ngo akora ingendo nyinshi. Ni umukobwa mubanye mute muri iyi minsi? Wazamumbwiriye se niba wowe uje umubona akangeraho. Kuba umukobwa w'umusitari, w'inshinyagurira. Yaba umusitari se nkamera nkiya? Ntabwo rwose uwo mukobwa sinamuheruka, na telefone yayikuyeho, nawe urambwira ngo Madederi, abavuga Madederi. Uranshinyaguriye gusa nta kintu ukoze. Ihangane. Bivugwa yuko hari ibikorwa bitandukanye akunze kugaragaramo hirya no hino. N'ejo bundi tumwumva ubwo yari ari kuri televiziyo, bamushyize ku cyapa ku modoka zagendaga zitambuka hirya no hino, bavuga ngo hari ibikorwa ngo arimo gukora bijyanye no gufasha abantu mu cyaro, cyane cyane abantu b'abasaza. Ese nkawe nk'umusaza ni icyo amaze kukugezaho? Ngira ngo turi kureba inzu by'ukuri ifite nk'ibyumba nka kimwe cyangwa kimwe n'igice biramutse ikabije, ariko ubona ko ari inzu isa naho ikuze, simbizi. Ese haba tugusanze aha ngaha wenda ari izindi gahunda, niho utuye mu by'ukuri? Ibyo bikorwa se bikorera abandi, ibyo bavuze ngo akore ibikorwa, yakora ibikorwa ntamereho. Ndi se wamubyaye, yarabeshye. Kandi ubwo bamuhaye amafaranga, umukobwa wanjye agiye kuzaba igisambo. Ariko n'ubu ntacyo umukobwa wanjye sinkimubara. None se muzehe, wenda dusoza ikiganiro ndumva amarangamutima za. Ibi nawe urabikabije. Se nkomeze nuko umwana wanjye koko n'ukuntu amfashe neza. Oya, ariko urumva turimo gutanga ubutumwa. Amfashe neza, mfite inka, mfite inzu nziza, uretse aha ngaha wanzanye ibyo bintu. Ibyo biboro muzabikatinga, mukomereze ku kindi kiganiro. Oya, ndagira ngo umusaza amaze kuduha ubutumwa, ariko yumva nyine ikigendera iwe atashyize umutima. Oya muzehe, reka nkwereke, reka duhite tugira biriya wenda biri. Eh? Oya, bwari ubutumwa. Okay, reka tuvuge icyanyuma basi, reka tuvuge icyanyuma. Ndendeka ariko. Tugiye kuvuga icyanyuma. Icyanyuma. Eh, icyanyuma, eh? Vuga ku nzu igiye kuzamuka uyirabura. Oya, nta kibyinzu, reka tubyihorere. Urabona umusaza atangiye kugira umutima uhagaze. Oya, ubwo butumwa murabujyana he? Eh? Murabujyana? Nta birenze rega, urumva nkatwe kuri YouTube ni uku uploadinga, twa uploadinga. Hari akantu, umva ahubwo akantu ngira ngo ushyiriremo. YouTube. Eh. Umva akantu ugiye kunshyiriramo, ni ubutumwa bworoshye. Ngiye kukubaza noneho, ngiye kukubaza iherezo ryawe. Buretse none iherezo ryawe simbizi, urumva warivuga ute? Ariko kuzapfa, nzapfa neza rwose ubundi. Oya, nta kuzapfa neza, kandi nta kintu akumariye. Ahubwo wowe hita umuvuma. Buretse ntabwo na kode. Tugidore kumvangira. Mubaza ati aka kagonyi iyo aje nawe akararamo cyangwa niwe ukararamo wenyine? Ibyo nari bikodinze, twagiye. Okay, ubwo urahita utangiraho n'ubutumwa bw'amasaziro yawe. Muzehe rero, ni byiza, twagize ikiganiro kinini kandi cyiza, twabibonye. Habaye hari uwagira icyo gufasha, nimero yawe ya telefone turaza kuyishyiraho, uwagira icyo abona akoherereze. Aka kanya rero, iyi nzu nk'uko ugiye kukugwira, ese ni iki wavuga ku by'iyi nzu n'ubufasha wari uri gusaba? Noneho uvuge n'iby'amasaziro yawe mu magambo make, unashimira abakurikiye ikiganiro. Inzu se, uravuga inzu, noneho imvura y'umuhindo ntizansiga. Irava wayona akayungirizo rwose. Ay, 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 ay. Imvura iragwa ukabura inguni wikingamo. Yewe, nta masaziro mfite rwose, ntayo. Nimero yawe turaza kwishyira munsi mu kiganiro kugira ngo Nzicwa n'amavunja uko mbibona rwose. Yego, ubwo rero amasaziro yawe niyo ugezeho, noneho ukaba wumva uza ni iki ku isaziro n'ubutumwa waha umukobwa wawe n'abandi bato. Icyo nasaba, mwana wanjye, ndakuvumye pu, azapfe mbere yanjye. Aho se nawe Ihangane. sinabona icyo nkorera uriya mwana, yarananiye. Ariko ishyano riragwa. Sabikwemereye se? Ariko ntibihagarike igikorwa cyacu reka. Digidigi niwe wakoze bino bintu, Digidigi. Cano si Digidigi. mbonye. Ese uri sinahoze mbona ari muri aka kabari? Harahari. Kuba ubu abantu bakora ikiganiro kugira ngo umuntu afashwe. Ariko nawe byakubabaza. Nawe. Byakubabaza gute se ko Warananiwe abakobwa baragenda bakajya i Kigali, bakajya gukorera amafaranga, Ntabwo Madederi ntibite ku yasakuriye miryango abagore yabo? kuyitaho, ahubwo hari n'abasaza bigira imihirimbiri yo mu cyaro. Hakurikira aka kagabo. Akagabo kakubirindira nyamara. Ndakubwiye ngo hakurikira aka Mubiki? kagabo. Wanyweye iby'umwuka byihoreye, mu minsi mike ndabanditse ititi. Zabyo. Ngira bite byawe? Eh? Bite byawe? Byiza. Ndakubaza ngo bite byawe? Byiza. Ni byiza, ni byiza, ni byiza. Byagenze bite se? Ni byiza. Ese Digi, reka nkubaze, umuryango wanjye urawushakamo iki? Umuryango wanjye urawushakamo iki? Ndimo ndakubaza, niwe mbaza. Umuryango wanjye urawushakamo iki? Igihe uranshakaho iki? Mwakoze ibiki? Murajya kwinjira mu miryango y'abantu. Mwebwe nta miryango mugira, nta miryango mugira. Habaye iki? Habaye iki? Habaye iki? Urumva nta n'isoni, umugabo ungana nkawe, w'ubwanwa bungana gutya n'umusatsi ungana gutyo? Ese Madede, byagenze gute? Nawe mufatanyije, ingegera za mayibobo gusa. Ehe we, mwakoze ibiki? Ndakubaza Digidi, reka nkubaze, iyo ugenda ukajya iwacu ugafata papa wanjye ukamwicaza kuri kamera, nta nubwo ari n'iwacu, ugafata papa ukamuhindura aho agomba kuba, ukamujyana mu karuriruri, ukamwambika ubushwambagara, ngo ni ukugira ngo ube ubone amaramuko, ukamubwira ngo abeshye papa wanjye. Ese iyo ufashe umusaza umeze kuri ukamukuraho amarinete muganga yamwandikiye, uba wumva biri bugende gute? Arareba ku buryo wifata ugaterura kamera, ukagenda ugafata ibikoresho, ukagenda ukicaza muzehe wanjye, ukamujyana ahantu ukajya kubeshya ngo abeshye ko ntacyo mumariye. Njye ntacyo mumariye. Ese ubundi niba ari amaramuko washakaga, wabuze ibyiza namukoreye wamubaza? Nta byiza bihari. Biriya wamubazaga no kugira ngo utere Abanyarwanda impuhwe, utere abantu impuhwe, utere abantu impuhwe bumve bagomba kumugirira impuhwe. Kari akaburoke. Ese reka nkubaze, Digidigi, ndakubaza wowe, Digidigi. Ariko ibyo twabiganira. Ntabyo nganira nawe. Ndakubaza, abaye ari so na nyoko wowe bafashe bakabatereka hariya, aka kanya waba wicaye aha ngaha uri kwishimira ikiganiro, uri kukireba, uri gusangira n'inshuti zawe? Njye umuntu afashe nka so na nyoko, Digidi, ziba aho ngaho. Akaburoge, urumva. Ziba, ziba. Byagenze biteze? Ako Papa Sava, ubu uzi ko abantu neza neza bataye roho, bataye umutima. Ese Digidi, ubu uzi neza ko ubu uzi kwihangana k'umuntu ukugarukira he, ku buryo ushobora gukora ibintu nka biriya? Mwagiye mureka gukina n'ubuzima bw'abantu, mwagiye mureka gukina n'imiryango y'abantu, mwagiye mureka kwinjira ubuzima bw'abantu, ubuzima bw'imiryango y'abantu, ubuzima bwite bw'abantu, mubushakamo iki? Yagize ateze? Noneho yaba wanavugaga, noneho ukajya no kubeshya, guhimba inkuru, kujya inkuru nka ziri ukabeshya, ukajya kubeshya abantu batera impuhwe gusa kugira ngo bagire impuhwe, ngo ubone amaramuko, ukajya kwica izina ry'umuntu, ujya gukina ku buzima bw'umuntu, ujya kubeshya, ukicara kuri kamera ukabeshya, nta n'isoni. Papa Sava, Digidigi yifashe uyu nguyu n'aka gahungu ureba aha ngaha kurwanwa rubi, barifata, baragenda bafata muzehe wanjye, baramwicaza, papa wanjye, bamuhindurira imyenda, bamwambika ubugofero bushaje, bamwambika imyenda ishaje, bamukuramo inkweto yari yambaye, sandali, ni umusaza wiyubashye, bamwambika bodaboda, ibintu bidafite 12, bamukuramo ingofero, ibintu byose baramuhindura, baramubwira ngo nabeshye, ngo abeshye ko ntacyo mumariye, ngo abeshye ko ntacyo mumariye. Ko bikaze. Nta soni? Ntabwo nta bundi buryo mwashaka uburyo muhahamo mutagiye kubeshya abantu? Ubu bavuye no bajyayo? Bavuye ahangaha bajya gushakisha iwacu, bashakisha muzehe wanjye, baragenda baramubeshya ngo ni ibintu ngo byo gufasha abantu, ngo ni message bashaka gutanga. Umusaza baramuhinjarika, arabyumva, arabyemera. Reka maze kubwira Digidi, ndashaka kubabwira yuko iyi mitwe yanyu mwize, ibi bintu byanyu mwize ngo ni ibyo guhaha, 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 muza kwica ubuzima bwanyu n'amazina y'abantu muza kuyakiniraho. Ndashaka kubamenyesha ko hari itegeko rishobora wowe kugukurikirana. Kimwe cyo nakubwira, utangire ushaka avoka, kuko njye nawe tugiye guhangana hasi hejuru. Ndaza kureba imbwa n'umugabo. Digidi, ndakugezayo. Reka nkubwire, umwanya ndawufite uhagije, ndakugezayo wambesirewe. Okay, dushobora kureba noneho ukuntu tucyeditinga. Weditinga iki? Ibitari sawa. Weditinga iki? Hanyuma utashimye. N'abantu bose babishyize mu matwi, babishyize mu matelefone yawe, uragenda ubisibe. Oh, ibyo utashimye tukabikora. Ibyo ntashimye ni uragenda ubikure mu bantu, babwire ngo ibi bintu nabivuze, nabeshyaga, nakinaga. Si nk'ubwese ukora bushukana. N'ubwese urabushuka cyangwa ni ukwica amazina y'abantu. Oya, ariko nawe ntubyitiranye. Niba hajemo kumukuramo imyenda bamwambika indi n'iki, cyangwa mwabihimbye nka théâtre nyine, mwakinaga théâtre. Théâtre yihe? Ni nka gutyo, ni nka Théâtre gutyo, yihe? ni Ko nka abantu bahagurukiye kuvuga ngo reka bazenguruke imiryango y'abantu bose ngo bazwi, bagende babeshya, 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 babakuramo imyenda, Niba Madede bahindura ari ubuzima bwabo. muri ibi bintu, igihe utabimusabiye uburenganzira, ujya mu muryango we gushaka iki? Ese niba byavuga koko wamukuyemo inkweto ukavuga ngo agira ate, ubwo ngubwo urumva nta kosa ari buhane? Wenda akantu ko hari igihe uwo musaza batabisobanukiwe. Atabisobanukiwe koko. Urumva atari ikosa koko? Wenda akantu ka ngombwa Ibyo ni ikosa. ni uko wenda uwo musaza tutabanje kumusabira uburenganzira. Hanyuma kumufata se ukamukura iwe, Yagiye- wari wabuze ibyo yavuga iwe? Yego ra. Ko wumva yabwiye uyu nguyu ko wowe wamubwiraga ngo ni ubutumwa mutanga, avuge ibiri négatif, wagiye wamusanze iwe, wamukuye iwe, wamubwiye ngo avume n'umwana? Njye nawe nabibonye ndicecekera, nangaga ko ninjye biturukaho, ariko mubwize ukuri pe, kamubwize ukuri, Digidi. Kameramani wese. Umuntu arwaye amaso, umukuyemo rinete ngo akunde. Rero. Ariko ni nko guhohotera, ni Shaka ihohotera Abantu wakoreye muragenda umusaza. mugashaka amaramuko, mukajya Shaka gushaka avoka. ngaho, mukabwira umurwayi ngo nihengeke, ngo ashake ukuntu aremba, ngo yipfushe kugira ngo ubone ngo amaramuko. Shaka avoka. Ubeshya. Inkuru twayikuraho. Papa Sava, uzi ikintu ngiye, ikintu ushaka? Twayi Ibyo byo kuvuga ngo nashaka avoka, avoka wowe uramushaka, ko ngiye ntabwo nkuhereza, ntabwo nkurekera ahangaha. Umva, turaregana, ibindi uzabivugira mu nkiko, sibyo? Cyangwa se wenda- Itegeko ribirengera ndarizi, ariko nanone Si washobora ikindi kintu si kigomba wakora kubikemura, inkuru. aho yagiye akicara akabibeshyera, Uyu nguyu yongera yicara abibeshyuje, niwe avuge ko ibyo nyitigira. yavuze ari ibinyoma. Uyu nguyu ni kameramani, ni nawe unyegekera. Genda wongere utere kamera, uyicareho, uvuge ngo aya magambo navuze narabeshyaga. Iyo bivuguruza. Ubivuguruze. Ubwo se arapfa kwicarana na muzehe? Agende yicare ku giti cye, si cano yabikoreyeho.